Hano ngiye kubabwira ko atari ingeso abagade bacu bagira ibi na hamya ko ari ikintu gisa naho kidasanzwe muri God Force yacu kandi kitandukanye neza neza n'amahame twebwe tubigisha tugira gahunda zihoraho zo kubahugura tugira gahunda zo kubumva iyo bafite ibibazo kandi ubusanzwe n'abakiriya abo abaza kudusaba akazi hariya akenshi baba bayishimira na service tuba n'ibisanzwe muri company yanyu ariko ntibivuze ko atari icyasha nimufite ubwoba ko mujye guterwa icyizere n'abakiriya banyu oya abakiriya bacu njye ngomba gukomeza kubizeza ko tujye kukazamo ingamba kubera ko nk'ibi bikorwa tuba turi mu bufatanye n'inzego zose z'igihugu kugira ngo tujye tubihagarika bitararenga icya mbere ni byiza ko muba mwaje kugira ngo tubwire n'abanyarwanda ko tuhagaze mu mahame yacu kandi ko tugiye gukomeza icya mbere nayo mahugurwa ahoraho icya kabiri ni ugukaza supervision tujya tubakorera kandi cya gatatu twizeza abakiriya bacu ko tuzakora uko bishoboye birashoboka ko biba mu bindi bigo ariko iwacu barabizi neza ko umushahara uboneka ku gihe kandi n'ibindi byangombwa bisabwa kugira ngo umukozi ashobore gukora akazi ke neza abihabwa ingamba ntabwo twazifata twegine kuko tuba turi mu bufasha dufatanye n'inzego zose zibikurikirana icyo dukora gusa twebwe tumatanga mu nzego z'ubuyobozi kugira ngo izo perereza zikorwe hanyuma nabwo n'ibyo bihano niba bigomba gutangwa bigatanga ariko muri kampani yanyu ubusanzwe mu sekirite yakoze icyaha cy'ubujura mu mukorere iki ibihano n'ibindi icya mbere mu bujura nuko nababwiye kigomba guhamya n'izindi nzego ntabwo ari twe twenyine tugomba gukurikiza cy'amategeko y'igihugu avuga hanyuma ikiri bukurikire niba afunzwe nyine no ku kazi murumva ko aho ngaho hari hahagarika bose uratangira twibwira hanyuma tubwira n'impamvu utekereza kuri aha ngaha bafatiye ikinyinya mu murenge wa Gasabo mu karere ka Gasabo ariko naziraga kwiba mashini nazikuye muri biro nazikoraga mu ihe biro ku ivuriro ahantu bita muri Legacy tubwira nyine uburyo wabikoraga gusanga nasanzwe mbikora cyane ndabikoraga natangiye kubikora papa yubwakirwa ariko nagiye kubitwara muri Legacy ngiye kwivuza kano kwa muri kona ku gahanga ninjira muri biro mbona na muganga urimo mbona arimo mashini ndayiterura ndayitwara imwe yego hari ryari hari sinibuka umunsi ntabwo nibuka itariki umwaka muri uyu mwaka uza kubona bigenda rero avuga utega nzasubireyo oya ntabwo nasubiyeyo nabonasubiyeyo bwari ubwa mbere nari ngiye yego ubundi ukora uwo mwuga w'ubujura cyane cyane bw'ibi bikoresho narawukoraga tubwira niba hari n'ahandi wabikoze dutangirire mu mateka yawe kugeza uyu munsi natangiye ubundi byatangiye papa twara imodoka twara horizo aza kugeragera ikibazo cyo kurwara rwara pararize kuko twigaga tubona ubuzima buracanje sisita ahita ava mu ishuri ndakomeza ndiga kubera noneho vipira by'amavipi bahaga abantu batayifashije bageraho nyine babihagarika bavuga ati abana ni benshi noneho bafasha barumuna banjye nanjye ndavuga ati reka nze nshaka ukuntu niga bya mekanike ndangije njya muri famiye hano Kigali bwa mbere muri lockdown ya mbere ndaza mbasaba savisi yo kuvuga ngo wenda banyishyirire mu mwuga wo kwiga mekanike kuko ibintu byo kwiga amashuri n'ubundi ndabona narubyangiza ngira umwuga niga anjije barambwira ngo kubera covid ntabwo amafaranga bayafite ntabwo ari kuboneka yose nimba asubiye mu rugo kuzambwira ntongera asubira mu rugo mu wundi lockdown yarangiye subira mu rugo vugana na mama ndangije ndamubwira ati se mama wafashije ukajya kumfashije kumbwira yari afumiye mu rugo yawe wenda ishobora kuba ikizemo wenda tukababwira bakanyishyurira nkajya kwiga imyuga mama turangira turazamukana barongera baramuhakana amubwira ati nabe yihanganye gatoya tuzamubwira two turongera turasubirayo bwa gatatu nyine nibwo nagarutse baduhamagaye bamumagaye ngo ninze ngira ngo bagiye kubifashamo ubwo nyine byageze barambwira ati twagira ngo uzudusure kandi ubana ntabwo mu rugo kandi aba umwana umwe ndabasura ubwo nyine igihe kigeze avuga ati ngaho subira mu rugo ujye kubafasha n'undi avuga ati kujya mu rugo nta kintu na kimwe ndimo ndagenda ndabafasha ubwo nahise afata nyine umwanzuro wo kujya kwiba muri Legacy bwa mbere nyine bwaraboneye nagize ubwoba nyine gusa nyine ntabwo bafashe
ariko biravuga ko mwajyaga munashikuza n'abantu za telefone mu masaha y'ijoro n'ibiki byose. Aya byo ngibyo arambeshya ntabwo njye nabikoze. Mukanya watubwiye legacy ariko uratubwira uti siho nari impereye hari n'ibindi byabanje watubwira wenda niba hari ibindi bitari legacy byagenze gute? Hai, kindi nibuka nuko ari machine nakuye mu modoka. Modoka yande hehe ryari? Ntabwo nyibuka ni vati yayiparitse ku manda ntabwo nzi nyirayo nuko ikiraro cyari gifunguye nyine. Nkayikuramo Eh aya. Uracyayifite nayo barayigufatanye. Nayo barayifashe. Ndicuza nyine ko wenda ndahangara. Nitarimo ndiga cyangwa natemo ndakora ikindi kindi. Gusa nyine ndasaba imbabazi pe. Senda. Nari ngiye kugera mu wa gatandatu. Nari ngiye kwimukira mu wa gatandatu. 16. 16. Ese kuki wahisemo kwiba amamashini? Wari ufite aho ntubaye kugurira byaremeze bite? Ko nyine nuko wenda ni nk'ibintu byari bindimo. Nuko ninjiye nyine muri biro nkabona nta muntu wari urimo nkahita nyikuramo ko ntabwo wenda navuze ngo ngiye kugira cyangwa wenda ashobora ko sinzi nuko wenda wabona yari yarangaye ariko si umuhungu urahangane waje arayizingurira umwe ya mbere kurere ko si bamuhaye 45 ako dukoramo ngayo umugozi ama 30 ubwo ni imodoka ni imashini bwoko ki HP Hanyuma ubu ngubu uri imbere y'itangazamakuru n'inzego z'ubutabera ngira ngo biharahita hakurikiraho ibindi byazo. Ugize amahirwe bakakurekura ubu ngubu ugataha. Nahita mpinduka byose nkagenda basigira nkareba ko mbona amahirwe byoroshye kujya ku ishuri. Ntabwo nzongera kubisubira bino bintu. Kandi wenda basi n'uri buze kumbona cyangwa wenda akaba yambona. Bino ntabwo ari byiza. Ariko nimba numva neza impamvu nkunda bigiyemo byari ubuzima butari bumeze neza. Ntabwo ari byo nabwo. Ubundi bakurekuye ntibwamera neza. Aya bwamera neza kuko byura nasira mu rugo wenda niyo famiye wenda nkabibabwira wenda byagira bakabona ko wenda byari bitangiye kunanirana wenda bakafasha hari abandi rero nabo wenda bashobora kuba biba izo mashine telefone n'uwe butumwa wabaha ibi bintu si byiza niba bivemo pe niba bivemo ntabwo ari byiza byura bahinduke batari abafata cyangwa wenda wazanga kuvamo nyine bazamufate nibimurebe ko byiza byura basibyura nabivemo ko ntabwo ari byiza Nungo tuvugana inda demunzego za polisi abandi imbere y'itangazamakuru yewe ntabwo usanzwe tuza mu mashini kuvuga ngo aba bahungu bana hano turi kumwe twadusanzwe duturanye bari abo mu rugo gusa nyine baje gushaka ubuzima i Kigali yenda kuko nanjye ibyo curuza asanzwe curuza ariko ntabwo tuza mu mashini yewe naje i Kigali nje kurangura mu byo curuza nyine nk'abantu tuziranye dukomunikana ndabahamagara ndabasura aho gati ni ikigana aje kurangura mwaza mu butumwa tugasuzanya ubu barambwira aho baba ndatega ndahabasanga ubwo niho gusanga bafite mashini ariko n'umwe naje kurangura bayenyeretse barambwira ati si mashini wayigura uriya muhungu nyine ubona wariho wazibye arambwira ati wayigura turavugana mbwira ati ese iyi mashini nta kibazo ati nta kibazo ko neza ko naryo ugifite ari ikibazo ngo nayifite turavugana bacu amafaranga ndayabaha ayifata imashini nshyira mu gikapu nyifata n'ibyo nari mvuye kurangura hano Kigali muri Nyabugogo ndataha ubusanzwe butari iwacu njye n'amakuru ahagije nari mfite rwose kuko no kuba ndahangaha kandi baramvanye butari iwacu ni ukuvuga ngo amakuru n'ubundi bayamaye ndi iwacu nitegura kuza bambwa ati imashini waguze ni nyibano imashini bamwegeka kuzishaka bakazaza baje kuzitora nyine imashini barazibona ariko bo nanjye turazana nyine kugira ngo indashyikirizwe wazingurishije n'uwazibwe ubwo amakuru ni ukuvuga ngo njye ntabwo nigeze mbarushya ikimara kumbwira ko zibwe narazishatse baje mu rugo imashini zihaye mashini ari guze 90 zombi ntabwo wakekaga ko zishobora kuba ari iz'ubujura kuko nta mashini igura 90 ntabwo nta mashini igura 90 kuko abangaba bari inshuti zanjye kuko twaduturanye mu rugo numvaga ari inshuti zanjye zisanzwe zitanga ibintu byinshi ngo bizaneza ibibazo mbese kuko utabaruhije mashini wazisubije numva bakurikira ukitahira njyewe ni ukuvuga ngo njyewe ikintu nsabira imbabazi ni uko naguze ibintu by'ibyibano abantu aramye no kubitanga anabisaba imbabazi ntabwo abantu barakekaho ubujura ku buryo ndetse busa naho buri coordinated navuga ko ari uguhuza ibikorwa by'ubujura abantu batandukanye harimo abantu batanu bakorera ikigo gishinzwe gucunga umutekano cyitwa Agespro barimo abandi bibye inzoga bashinzwe kurinda cyangwa depo bashinzwe kurinda inzoga nyiramazibonye hano
abandi batatu bakeko kugura ibyo bintu no kubicuruza abo ni umunani hari n'abandi batatu rero bakeko kwibaza mudasobwa na telefone nazo mwazibonye bose akaba ari 11 ikigo gishinzwe gucunga umutekano abakozi bacyaho biba bakagurisha ibyo bashinzwe kurinda iki ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo niyo mpamvu na banyiracyo bagomba kugira ngo bisobanure kubera ko ntabwo wagenda ugakorana kontura n'abantu ushinzwe kubacungira ibyabo warangiza abakozi babo bakabyiba ubwo bafite uburyo bagomba gukorana ariko noneho na polisi nk'uko ishinzwe kugenzura bino bigo biba bitanga ubutumwa bukomeye cyane ko abantu bakwiye gukosora amakosa agenda agaragara ikindi rero ni abajura nyine bagenda biba hirya no hino bakagenda bakajya aho imodoka iparitse bakwibamo nka mudasobwa nk'iyi cyangwa ahantu ku bitaro bayibye ibi nabyo ni ibintu abantu duhora dufata buri munsi tukaberekana n'abandi tuzagenda tubafata gusa icyo dusaba abaturarwanda ni uko bagomba kuduha amakuru kugira ngo abantu bose ahagaragaye ko hibwe bikurikiranwe abantu bafatwe bashyikirize inzego zibishinzwe ubugenzacyaha n'ubutabera abibwe batanze amakuru niryo shingiro ry'ibanze ry'iperereza cyangwa gufata abantu burya nta kundi kuntu ushobora kuba abantu nk'aba ngabo babagezeho nabi wabamenya ni uko baba bakoze icyaha kikamenyekana icya kabiri rero ni uguheraho nyine cyakorewe hakagira abantu ukekaho hakagira aho ufata abantu nyine bigaragara ko babigizemo uruhare nubwo baba bagikekwa imbere yanyu hano ariko nabo ngira ngo iyo batanze ubuhamya murabyiyumvira ibyo baba barakoze twumva rero mu by'ukuri ari ikintu gikomeye cyane turakomeza gusaba abaturage kuduha amakuru mu buryo bwihuse kugira ngo abantu bose babagizi ba nabi babajura n'abakora ibinyuranyije n'amategeko babe bahana izi nzoga zigaragara ko zifite ibyondo twabajije impamvu zifite ibyondo na y'amanyanga bakoresheje umuntu w'umujura se wamusaba kugira isuku umuntu ujya kwiba ibintu bitari ibye wamubaza ngo kuki izi nzoga zifite ibyondo ni umujura nyine arabyiba akaba yanashaka kubihisha bikaba byagira nyine ibyo byondo nk'uko ubivuga ntabwo rero nta nshingano afite zo kugira ibintu ngo binoze bisukuye bitanduye bitariho ibyondo arabihisha nyine umujura arahisha bishobora rero kuba byaranduye n'aho babihisha mbere y'uko tukurekura urebye neza mu bafashwe hafi ya bose nka 90% ni urubyiruko kuba bari kwisanga muri ibi bikorwa na polisi igomba guhangana nabo biravuga iki ntabwo duhanganye n'urubyiruko tuzahangana n'ibikorwa by'ibyo bakora kandi abazabigaragaramo bazafatwa bakikizwe inzego zibishinzwe icyo ni cyo kintu gikomeye cyane icya kabiri ikibabaje ni uko ari n'urwo rubyiruko rufite akazi wese urakora uribaho ukora urumva ari byo ntabwo ari byo uretse yuko n'uwavuga ngo ntakora akavuga ngo ngiye kwiba nabyo byaba urwitwazo rutari rwo nabyo babihanira barakuvuga reka iperereza ryimbitse rikorwe bareba ingingo zibihana urwego rw'ubugenzacyaha rukora n'ubushinjacyaha bagere mu nkiko hanyuma inkiko zizabagenera ibihano murakoze